Biteze. Ni sawa. Amakuru? Ikintu cya mbere ni amakuru. Abantu turahura bakambwira ngo twakoze ubukwe ngo bwiza nyine, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko usiko nanjye nabibonye, nahoze mbona abantu badupostinze kuri status batwifuriza nyine urugo rwiza. Ariko byadutwaye amafaranga menshi kandi wibuke ko twayagujije. Ariko ntacyo, nibwo nashakaga. Nibwo washakaga? Ubukwe nibwo nashakaga. Ntabwo watumye dukora ubukwe buhenze. Ubukwe bwari buhenze. Bwari buhenze ariko. Abantu bo muri iyi minsi ari amafaranga buriya yari menshi. Ahubwo se buriya ni ubukwe, uzi ibintu byinshi byaburaga muri buriya bukwe? Hanyuma se ko ubu nta n'ijana mfite mu mufuka, ukaba uri kuvuga ngo ntabwo yari amafaranga menshi? Ntabwo yari menshi cyane, nawe ntugakabye. None nawe ukaba utangiye kuntera stress, nta n'ibyumweru 2 birashira fiye. Njyewe se? Hari undi se muri turi kumwe muri iyi nzu usibye mukuru wawe wazanye hano? Mva mbanze kubaza, n'abavandimwe banjye bagiye kuba ikibazo? Batari ikibazo. Mva nkubwire. Barankonsoma byatari. Natwe ibintu nari narabyumvise. Byo banyenesheje, wabyumvise? Nari narabyumvise ko gushaka atari ukunezerwa. Ikintu cya mbere ni amakuru. Ubona rugikubita. No, ukabubwire. Kuza kunsura ni ikibazo kandi. Umva ariko, cisha make, naragukowe ntabwo wankoye. Ehe. Sefiye, nta soni, uzanye murumuna wawe, mukuru wawe kudusura. Kandi yari afite iminsi. Waretse kuva ko ari ukudusurana ukavuga ko ari ukuza kuba. None se aje kudusura hari ikibazo? Ese ko numva wabirakariyemo? Ngomba kubirakariramo ubwo njye birakuye nshaka ibintu byo kubatunga, nzabwira abana nabyaye, ntabwo nzabwira barumuna na bakuru bawe na mama na papa wawe. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Ariko noneho ndumiwe. Ubu se ko njyewe batazi hano, ni ukuvuga ko batazi aho Wowe tuba? nzi cyangwa bampinduriye nyine ngo ariko nkubona wabonye urugo rw'abageni badasurwa rubaho? None fiyete abaye ikibazo. Ikintu cya mbere ni amakuru. Nta muntu w'iwanyu muti nshaka hano, nuhari simushaka hano, turi babiri. Yego. Turi babiri. Yego, ku Mana yanjye. Mva ko mbona wumiwe. Ntumirwa. Ni wowe wiyumya, ni wowe wiyumya. Ntumirwa, ibintu uri kuvuga ni iby'i Rwanda. Ni wowe wiyumya. Enda kari sinzi n'aho yagiye. Noneho sohoke, usohoke ugire utahe, utahe uve mu mazu y'abandi. Ese reka mbanze nkubaze. Nta n'ikibazo cyawe Wimbwira nshaka. ngo ibyo kugukwa. Oya, rekera. Kugira ngo warakoye ibintu nazanye, ntabwo byari ibintu. Ese aho byavuye ntabwo? Wabiguze mu ki? Si impano iwanyu baciye? Ariko wakoye Yakayabo. angahe? Wakoye angahe? Yavuga ariko nubwo ndi kuvuga ibyo bintu byose ndagukunda, ariko icyo ndashaka ni bakuru banjye, barumuna banjye, mama wawe hano ba buri munsi, ba buri munsi, ba buri munsi, uri kumva? Ikintu cya mbere ni amakuru. Nakubwiye ngo ndagukunda, icyo nashaka ni barumuna banjye na bakuru Unkunda banjye. gute se wanga abavandimwe banjye, wanga n'ababyeyi banjye? Nabo bafite ababakunda, bafite ababakunda. Ejo bundi nsanga uri kuvugira kuri telefone, nagukubise iki? Sinari nkwishe iyi telefone ibiki? Wimyoje iki? Ni njye wimyoje? Ubu ikibazo ni abavandimwe. Ni njye wimyoje? Dukomeza kunkoroga mu mutwe. Ariko Ari najyaga WhatsApp mbyumva ngo urugo ni yarambwiye. ishuri nyine, simbyumve, simbyemere, nanjye nyine nkashya nkashega ngiye gushaka umugabo. Ikintu cya mbere ni amakuru. Sha, ndabibonye. Niba ushaka ko dukora n'agatanya nta n'ukwezi gushize tubana, urimbwire tubikore. Kandi ngo hari abantu bajya babikora koko. Ese ubwo Karine amaze iminsi ingahe hano koko? Nakubwiye ngo iminsi 2 yonyine nta kintu yazanye cyo kurya, ni umwaka wose, kandi ntihongere no kunsekera. Ndaseka se? Mfite ibyo nseka? Icyo gihe umugore w'umunyabwenge muzima witekereza. Ntabwo se umunyabwenge, umuntu nta umunyabwenge akanga. Ah, ntabwo ndi kuburana nawe, ariko ibyo mubwira byose ndabikunda fiya. Ndabibonye. Ariko icyo ndashaka urakizi, umva muhamagare, muhamagare, muhamagare. Karine. Kandi ntumubwire ko ari njye wabikoze, umubwire atahe. Ndamubwira ngo iki? Umubwire uti taha, urabona umaze iminsi, umubwire ko gitwara neza, yaje agasanga turi kumwe, asanga ari chéri naki, muhamagare. Njye mbabarira, aho bigeze mbivuyemo, ntabwo nabasha kubwira umuntu ngo utahe. Wowe wabyutse umuntu izi saha ngo natahe, rega burije. Basi se mbabarira umufashe, basi azagenda ejo, ni ukuri ndakwinginze. Nta mbabazi mfite mu mutima wanjye, naraye nasezeranye kandi nafashe umwanzuro kandi ntuzi, mubwire gakeya cyane, mubwire atahe atamenya ko narabizi. None se iri joro agera mu rugo? Nakubwiye ngo ndaguha amafaranga. Mama aravuga Aragenda ngo iki? arara ahantu ndamukodeshereza geto y'icyumba kimwe, akirara None se ijoro rimwe. Karine ubona ari umwana? Urumva atazagera mu rugo akabivuga? Nta kibazo, agenda abivuga iwabo, ariko Ariko se uyu mugabo Muhamagare. nashatse, uyu mugabo nashatse. Muhamagare, wowe waranshatse. Umugabo nashatse utangiye no kuvugishwa, uri mu makosa yo waba uri kuvugishwa. Navuze ko uri mwiza, navuze ko uri mwiza. Oya, ntuzavuge ko ndi mwiza, umwiza ni Yesu gusa. Yego. Ese waretse kumwita? Ngo ashaka kuza kudusura. Umva, twarimutse ahantu turi ntabwo wahamenya, ntabwo ari hamwe twabaye tuvuye gukora ubukwe. Oya Diya, umva mu nkariko, ni ukuri mfashe umumpe pe. Ni ukuri uziko duherukana kera, reba aramukurikiye, ni ukuri. Ko twimutse uri gushaka kuneza stress, wowe uzana abantu hano. Ese ubu uziko Diane duherukana Sinakuri. Segonderi? Ahe, niba utanyumvise wasibye, bwira n'ubu aragende, ntabwo nshaka undi hano. Ariko nyine bazabimenya. Ese kari kutaza sinari nsizuje? Mubwira aze rwose, njye nawe. Yaje. Rero chérie wanjye, Imana yampaye umugisha wo kukugira, urumva? Ibyo ndabizi. Niyo mpamvu mukunda, mukunda cyane. Iki ni iki? Ako se uriya uramubwiye ngo agende? Umubwire umubwire agende, nkabanje mbona aterura ibiteremuzi. Ashobora kuba agiye nko kwinywera agakoma wenda karimo. Umva mubwire. Kugira ngo nyine agende akanyweye. Umva mubwire. Ese aragenda agwa mu nzira? Ndagiye, urusigaremo wowe na murumuna wawe, urusigaremo wowe na murumuna wawe. Koko Mana yanjye. Hase ko njye mubavuga ngo niko zubakwa, ni uku nguku ibintu biranshobeye njyewe. Ikintu cya mbere ni amakuru. Nyine ari umuntu mwiza, nzaba hano nkazika kwa mwari mwambwiye ngo nziga imashini. Ushaka ari umva nanjye mbaga ngiye kwiga imashini tukakurira, none se wambwiraga ko nta bintu birenze tutara, ahubwo ndabona mpamagaye narampamagaye we. We. Umva, nizere ko yatashye, mbabarira nyengurire. Yatashye, nta kibazo, kandi arakinguye. Reka nzareko, reka nze mwereke. Imana ishimwe, ibyo nibyo rero nashaka kuva kera, wenda gukunda icyo nashaka ni abavandimwe bawe. Yatashye, humura, yatashye nyine. Nagerageje nyine kubimubwira ntabishyizemo kariki. Hano wakurikiye. Oya, ngwino, nta kibazo, ngwino, yagiye. Sawa. Umuvandimwe wanjye, umuvandimwe wawe, umubyeyi wanjye, umubyeyi wawe, bose hano ntazagire n'umwe wongera kuhakandagira. Numubona hano uzamwirukana ataragera ku muryango. Abanje ko batazaga hano n'ubundi ngewe amahirwe abayeho ngawe, nzamenya ko ari wowe umvuna nanjye nivuna n'abana nzabyara. Nemeye ko nta wanyu n'abo mu rugo bazongera kugaruka hano.